biratangaje muri Miss Rwanda 2022. Nk'uko mubibona, uyu mukobwa mwiza afite ubumuga bwo kutavuga, ariko abasha kumva ibyo mubwiye. Akaba ari umwe mu bakobwa 47 bari bahagarariye abandi mu bagomba gutoranywamo bakobwa bagomba guhagararira intara y'Amajyepfo muri Miss Rwanda 2022. Oh, what's good my people? This is Paintbox TV. Ukomeje gukurikirana aho tubagezaho amakuru atandukanye ibyagiye biba hirya no hino mu Rwanda ndetse no hanze yarwo. Nk'uko nabibabwiye, uyu mukobwa yitwa Uwimana Jeannette, akaba ari umukobwa ufite ubumuga bwo kutavuga, ariko akaba abasha kumva. Noneho yajya gusubiza agasubiza akoresheje amarenga. Ni igitangaza cyane, biratangaje abantu benshi byabatangaje muri Miss Rwanda 2022. Aho mu ntara y'Amajyepfo mu bagombaga gutoranywamo abagomba guhagararira iyi ntara, haje kugaragaramo umukobwa Uwimana Jeannette ufite ubumuga bwo kutavuga, ariko akaba abasha kuba yakumva ibyo mubwiye. Uyu mukobwa ubwo yazaga imbere y'akanama nkemurampaka, yaje ari kumwe n'umusemuzi we, akaba ari wagombaga kumufasha kujya abasha gusobanurira abahagarariye akanama nkemurampaka. Abajijwe impamvu yitabiriye iri rushanwa, yasubije agira ati, impamvu naje mu irushanwa rya Miss Rwanda nagiraga ngo mbone urubuga rwo gushishikariza abana bafite ubumuga gutinyuka bakitabira aya marushanwa. Uwimana yavuze ko impamvu yatumye yitabira Miss Rwanda akabikora ari we wa mbere ari uko yumvise akwiye kwitinyuka. Akanama nkemurampaka bamubazaga akabumva, ariko yajya gusubiza agakoresha amarenga umusemuzi we, akaba ari we usemurira abagize akanama nkemurampaka. Nyuma yo kubazwa no gusubiza ibibazo yabajijwe ndetse akabisubiza neza, Uwimana Jeannette yaje guhabwa yes eshatu. Bivuze ngo yarakomeje nyine yahise akomeza mu bagomba gutoranywamo muri ba bakobwa 47 bagomba gutoranywamo abagomba guhagarara intara y'Amajyepfo, nawe yarakomeje. Bikaba ari ibintu byatangaje abantu benshi, cyane cyane ku mbuga nkoranyambaga, akaba ari inkuru iri kuvugwa cyane, aho cyane nko ku mbuga nka Twitter usanga abantu benshi bakomeje kugaruka kuri iyi nkuru, bakomeje kugaruka kuri uyu mukobwa Uwimana Jeannette, aho benshi bavuga bati Miss Popularity yabonetse, abandi bakagaragaza ibyishimo byabo bavuga bati uyu nguyu ni ukwiye kuba Miss, ndetse bagakomeza kugaruka ku kintu cyo gushishikariza abana b'abakobwa kwitinyuka ndetse no kuba bumva ko uko waba uri kose ugomba kumva ko ushoboye, ukaba wagira ikintu ugeraho, ukaba wagira ikintu ukora. Ni ibintu byakomeje kugarukwaho cyane ku mbuga nkoranyambaga, aho benshi bagaragaza ko bagomba kumutora, ndetse benshi banagaragaza ko agomba kugera finale akaba yaba igisonga cya Miss. Bikaba byabaye igitangaza cyane muri Miss Rwanda 2022. Ese wowe urabona uyu akwiye kuba Miss? Ese urabona ari ukwiye kuba Miss Popularity?